bakunzi biyobo kamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo no muntu abana ko twicaranye rero numuntu ufite ubuhamya bukomeye numuntu ufite amateka akomeye umukozi w'Imana bya bindi tugunda kuvuga ngo iyo Imana ishaka kuzagukoresha ibintu bikomeye irabanzika gucisha mu bikomeye maze ikagukomeza nuko imbaraga iguhaye zikazatuma nawe ubasha gukomeza abandi tumuzanye no kuri kamera z'Iyobokamana TV kugira ngo tubashe kuganira reka dutangire tumusuhuza mwiriwe neza kandi muraho ego turaho turashima Imana uguhaye ikaze ku Iyobokamana TV murakoze cyane ni rero tujye kuganira muratangira mwibwira abadukurikiye murakoze nitwa Pasteur Kayitare Jean Baptiste ntuye iburasirazuba ikabarondo nanjye mfite ubumuga bwo kutabona narabivukanye bigenda bikura bigera ku rwego ntabona Okay, uyu ni Pasteur Kayitare azwi cyane mu itorero rya ADEPR akanamenyekana ariko mu itorero rya Bethesda Holy Church aho yabaye mbere yuko agaruka muri ADEPR wenda araza kutubwira kuri urwo rugendo ariko wenda mbere yuko tugera kuri ibyo Kayitare ni muntu ki yabayeho gute birumvikana yavukanye ubumuga bwo kutabona arabikurana na nubu ngubu ariko kandi hari amateka afite hari ubuhamya afite yasangiza abakunzi b'Iyobokamana TV tukajya tumuzana katubwiriza ijambo ry'Imana ariko mubashije kumumenya aho muherereye hose yaba mu Rwanda mu majyaruguru mu majyepfo iburengerazuba n'iburasirazuba muri diaspora dufite abakunzi benshi tubanza no kuboneraho kubasuhuza cyane ngo mukomere cyane kandi mufashwe n'ubuhamya bwa Kayitare Jean Baptiste Pasteur murakoze cyane kuduha uyu mwanya wo kugeza kuba twumva ubuhamya bwacu mu ncamake ubuhamya bwanjye niburebure urumva navutse mu 1961 urumva mfite imyaka 59 mu kwezi kwa kane nzaba nyujuje mvukira mu muryango w'ababyeyi b'abakristo arije mukuru iwacu abakristo b'abanyagatulika hanyuma menye ubwenge nasanze ntabona neza nijoro ariko ku manywa ndeba hanyuma ngeze igice gutangira ishuri ndatangira niga amashuri abanza bingoye ngeze mu wa kane primary bikansaba ko nicara ku ntebe y'imbere kugira ngo mbashe kureba kuri tablo hanyuma ngeze mu wa gatanu kwicara ku ntebe y'imbere nabyo biranga banshakira gatebe kanjye genyine no mu wa gatandatu nuko nize urumva byari bingoye abanyeshuri bose banyita ruhuma ndetse n'abarimu nuko banyitaga amategeko arengera abafite ubumuga yarataraza mu Rwanda kumva nabari mu bose banyitaga ruhuma niganyo ngira amahirwe ko nari umuhanga njye no kwiga andi mashuri niga ishuri rya tekiniki gahini ngeze mu wa gatatu kwiga nabwo birananira burundu noneho amaso barayabaga igahini biranga ndataha mu 1980 ngeze mu rugo abazungu aho papa yakoraga rw'inkwavu muri societe yitwaga Somirwa papa yari yapfuye muri 1979 ariko abo bazungu baza kunshaka bama akazi mu byukuri ni nkaho ntacyo nakoraga ariko bakampemba amafaranga nayo bahembaga papa muri 1982 rero mu kwezi kwa gatanu urumva ntacyo nashoboraga gukora kuko ntabonaga neza ariko nari nkibasha kwijyana nkibasha kugenda ku igare ariko ntabona neza rwose ntabasha gusoma muri 1982 rero mu kwezi kwa gatanu naje kugira impanuka y'imodoka mu gitondo saa 12 nibwo imodoka yangonze bakavuga ko ari bayigonze naguye muri koma kuva saa 12 n'igice za mu gitondo nagaruye ubwenge saa 12 n'igice za nimugoroba ndi kwa muganga hanyuma ubwo rero bampa rupo medikali y'ukwezi ishize bampa indi irangiye ku kazi baranyirukana baravuga bati uyu mwana imashini zishobora kuzamurya ashobora kuzagwa mu byobo bacukura mu buye agaciro irw'inkwavu baranyirukana ndataha rero mbabaye cyane mfata umwanzuro wo kwiyahura kuko ubundi jyewe nangaga ibintu bindushya narabyangaga mfata umwanzuro wo kwiyahura hanyuma hasigaye nk'ibyumweru bibiri muri ibyo byumweru bibiri nabyo nari ngitekereza icyo nziyahuza nabanje gutekereza kwijugunya mu kuzi k'iwacu kitwa Kadiridimba kari ku muhanda ujya kuri pariki y'Akagera nibuka yuko nzi koga
kandi umuntu uzikoga ntashobora kuyahuza amazi iyo wiyahuje iyo uje mu mazi akagujya mu mazuru no mukanwa urogukavamo nungiro noneho satani akajya mbira ati uzijugunya mu byo wacukura amabuye agaciro nibuga ko hari umuntu wigeze kugwamo aravunagurika ntiyapfa ntangira kwibaza ese none nazavunagurika sinapfe ntanabona noneho satani rero anyemeza kuzihuza amashanyarazi hari ahantu hitwa inyarunazi hari transfo itubakiye yari ifite volute 600 nijene iyo yinyuraga iruhande cyangwa akandi kanyamwazwa ku mwishyamba umuriro waragakubitaga gahinduka ivu hari yamaze kuyahura abagabo batatu rero satani anyemeza ko nanjye nziyahura aho ngaho hanyuma sika igihe gito cyane nsigaye ndara ntasinziriye nibwo hari ububyutse bwa Pentecote wacu nibwo bari bakihagera hanyuma ndagenda numva ubutumwa bwiza ndakizwa ku itariki 15 z'ukwa 8 mu 1982 nibwo nakiriye agakiza nyirizwa mu Rubimba kuri ADPR bari bateguye igiterane cy'iminsi itatu ndakizwa ndihana ndakizwa mbona amahoro rero ngira ibyiringiro by'ubugingo buhoraho ngira ibyiringiro byo kuzajya mu ijuru byo kwiyahura ndabireka hanyuma hashize ibyumweru bibiri mbatizwa mu mwuka wera nta n'urabinyigisha kuva ubwo rero ntangira kuvuga ubutumwa maze imyaka 38 mvuga ubutumwa mvuga ubutumwa mu Rwanda hose muri 1992 nibwo nabaye pasiteri nibwo nasengiwe ku pasiteri muri ADPR hanyuma nkomeza gukorera imirimo y'Imana gutyo mu 2000 nibwo nasabye gukora imirimo yivuga butumwa gusa kuko nagendaga ndushaho guhuma urumva ibintu byo gutanga amaraporo ntakibishoboye nsaba gukora imirimo yivuga butumwa gusa ubwo rero nibwo Imana atangiye kunkoresha mu buryo bukomeye cyane n'ubundi Imana yarankoreshaga nakundaga gusenga muri 1992 nakoze amasengesho y'iminsi 40 nari ntarumva undi munyarwanda wayakoze 40 utari gitama nanywaga amazi nijoro gusa rimwe na rimwe nagwakananije narangije mfite nk'iro 28 mara iminsi 5 aho nasengeye nayakoze inshuro zikurikirana zigera nko ku 9 buri mwaka nkayakora hanyuma muri 2000 tuza kwiga ishuri ryitwa International School of Ministry ni ishuri ryari ryiza cyane twiganye nabo pasiteri 120 igitangaje nuko narangije iryo shuri ndi uwa mbere nijye wabaye uwa mbere muri abo pasiteri bose 120 naryize ntabona hari isomo namenye njyenyine abari jyuri menya abandi bo pasiteri bose twiganaga ntibari menya abe nanjye uri tsinda ndibona bamanuta 10 ku 10 ni isomo ryitwa ibitekerezo 10 byo mu butayu twigishwe na Joyce Meyer Joyce Meyer yari atwigisha abamurebaga ntago bamukunze noneho kubera ko yari yambaye amaherena yambaye amashenete yasize iminwa hanyuma abandi ba pastor kuko batabyumvaga ibyo bintu ntibamubona ntibamwitaho njyewe rero kuko ntamurebaga ndifashirizwa iryo somo ndifata genyine nijye uzi kuryigisha ndaryigisha nkarusha na Joyce Meyer hanyuma iryo shuri ndarirangiza mu 2002 twiga amasomo akomeye yivuga butumwa noneho nibwo natinyutse rero icyo gihe nyine turimo twiga iryo shuri tumaze kwigishwa n'uwitwa Dr. Gilles wo muri California yari amaze kutwigisha isomo ryitwa kubaho mu buryo budasanzwe nibwo nagiye rwamagana mu rwikubo bisanzwe nagiye kubwiriza bisanzwe ariko itoro ryari rimaze kunyemerera gukora imirimo yivuga butumwa gusa iby'ubuyobozi ntakibikora nibwo mu rwikuba kuri ADPR nibwo nigishije ndibuka cyuye nigishije ubwoko bune bw'amasengesho nigisha ubwoko bwa mbere bw'isengesho ryitwa isengesho ryo kwizera maze kuryigisha nsengera abantu nsengera abarwayi nk'uko n'umuntu yajyaga mbasengera igitangaza cyabaye uwo munsi hakiza abarwayi barenga 80 ndabahamagara bakiza indwara zitandukanye bibyimba za kanseri abari baramugaye amaboko yarambutse mpaye mikorofone wa mbere ngo ashime Imana ngiye kumva numva induru ziravuze mu rusengero induru ziravuga abakristo barasakuza bavuze induru abandi bagasohoka biruka mbaza umupasiteri wari uyoboye amateraniro kuko ntarebaga mu materaniro yewe ndamaza nti pasiteri ntiwabaye iki arambwira ngo ntaguze ibyabaye ntuya arambwira ngo kiramakiramo kiragenda nibwo bwa mbere ari nsenye umuntu ukirema gahaguruka hari umugabo witwa Kamuzinzi abirwamagana yari umukordonier yari yaramugaye yarambitse imbago hasi ahaguruka aragenda ubwo nagomba kuhamara uwo munsi umwe wonyine ariko ntibakunda mpamara iminsi 4 bigeze ku munsi wa 4 n'abarwayi mu bitari rwamagana baraje baza kuri twa tutanda two kwa muganga abantu baraza buzura urusengero n'abasilamu n'abarabu baraza
cyo Imana yankoresheje ibintu bikomeye abarwayi bose barakira nibwo namenyekanye rero mu Rwanda hose ubundi nari ntaramenyekana mu Rwanda hose nari nzwi iwacu iburasirazuba nabwo igice gito cyangwa ngaho ikabarondo ariko ubwo nibwo namenyekanye mu Rwanda hose batangira kuntumira rero mu mujyi wa Kigali nazungurutse mu mujyi wose wa Kigali Imana irankoresha za Gikondo za Kakiru ndagira ngo mbabwire ntago nda nta wenzi umupasteri w'umunyarwanda ndavuga umunyarwanda wasengeye abantu bafite ubumuga bakambakamba bahagurutse bangana nkabo nasengeye ntawe nta wenzi ashobora kuba hari ariko simuzi Amateka yawe arazwi cyane hirya no hino yewe ni Bujumbura na hose wajyagayo cyane ndabyibuka cyane mu myaka ya hambere za bibiri kuva icyo gihe nazungurutse u Rwanda rwose ngera mu ntara zose z'u Rwanda abadayimoni bava mu bantu ingumba zirabyara abarwayi barakira ku buryo buteye ubwoba ku buryo bukomeye bukomeye nk'uko bivuze mu 2002 rero nibwo nambutse umupaka w'u Rwanda bwa mbere ahantu nagiye bwa mbere nagiye Bujumbura Imana irankoresha Bujumbura kundahangwa ndahangwa no muri Bomberije irankoresha muri Bomberije ho nagiye inyuma ndaza kubivuga ndaza kubivuga Bomberije nagiye inyuma kundahangwa Imana irankoresheje abarwayi barakira abantu bamugaya amaboko ararambuka tujya aho bita imurambya abatabona barareba aho bita kumagara ndivuga kumagara twarangije igiterane hari umwana wari wabyimbye umutwe abyimbuka umutwe ako kanya noneho hari umudamu yari yazanye umwana wakamuga ukambakamba noneho ageze mu giterane uwo mwana amushyira hamwe n'abandi bana turangije iteraniro aramubura araza abwira abayobozi ati nimutangaze ko nazanye umwana wambaye imyenda imeze gutya na gutya uwo mwana afite ubumuga arakambakamba namubuze uruzi cyatumye yari yamubuze yari yahagurutse arimo abyina hamwe n'abandi bana Imana yari yamukijije uwo mudamu ntiyabimenya ubwo ndibuka ndahubita igihanga haje umugabo ubyimbye inda cyane yararwaye rushwima ntangiye gusenga rukutunya bwo yatuzima arakira bamuzima Imana yankurushije nazungurutse intara zose z'u Burundi ku buryo bukomeye abarozi barakizwa abanyabyaha barakizwa abarwayi barakira njya Tanzania nazungurutse mu gihugu cyo Mwanza nagiye Uganda nagiye Kenya nuko navuze ubutumwa gutyo abantu benshi barakizwa mu 2004 rero naje kuva muri ADPR njya muri Betsaida hanyuma biba ngombwa ko Betsaida Betsaida hori cyo kwa Bishop Rugamba yego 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 wenda utuza kuri icyo kibazo cyo ntabwo ari kibazo iva ryawe muri ADPR ujya muri Betsaida hori cyacu ryaciye igikuba abana ati kayitare ati wa undu bana n'ubuvuga bwo kutabona Imana ikoresha ibitangaza yasotse mu itoro rya ADPR yagiye muri Betsaida hori cyacu umuntu wenda yakwibaza ni iki cyatumye uvayo uradusobanurira wavuye muri ADPR ujya muri Betsaida ugarutse no muri ADPR nabwo ibyo byose umuntu aragenda yibaza ati wa iyo transigisiyo yagiye iba byagenze gute nta wuri wabivuga uretse nyirabyo yego yego murakoze cyane ryashaka ryinshi ryo gushaka gukomeza kuvuga ubutumwa numvaga mfite umuhamagaro wo kuvuga ubutumwa ku buryo bukomeye nshaka kubwiriza isi yose hanyuma numvaga muri Betsaida nzaba mbohotse kurutukora nimbohotse muri ADPR numvaga nzaba nemerewe kubwiriza ubutumwa mu matorero yose noneho ndagenda hashira kugeza mu 2011 nibwo naje kuva muri Betsaida nta mpamvu nimwe naranditse twaratandukanye neza turatandukana mu mahoro gihe n'umushumba wa Betsaida abantu benshi ntabwo bigeze babisobanukirwa uburyo twatandukanye ahubwo ntabwo babisobanukiwe banavuga amagambo menshi bavuga ngo Bishop Rugamba ngo yakubereye umwana mubi ntiyaguhembaga yarikubiraga mwaratonganye ibintu byinshi cyane byagiye bivugwa nyine ariko ndavuga ni uko byasa kose umunsi nzakuzana kuri kamera za Iyobokamana TV nzabasha kubikubaza wenda kugira ngo ukure abantu baramubeshyera ntabwo yigeze mbere umwana mubi narahimbwaga nakoreraga Imana byabaye ngombwa gusa ko numva nshatse kongera gukorera Imana noneho nigenga ubwo turagenda dutangiza itorero ryitwa Jerusalem Temple ndisabira n'ubuzima gatozi ndabubona Rugamba twatandukanye mu mahoro twatandukanye aho bita Jambo Beach turandika twumvikana kamatoro natangije aba ya Jerusalem Temple nabagagumana ya Betsaida Holy Church twatandukanye mu mahoro nta kibazo na kimwe twagiranye aba abantu bagiye wowe
ntabyugezeho umva wenda narabyumvishije eh narabyumvishije narabyumvishije ariko ntabwo ariko byagenze nawe kandi nawe yigeza abwira ko twatandukanye dushwanye abantu babivuga abantu babivugaga ah hanyuma mu 2013 nibwo nahaswe kugaruka muri ADPR numva amaswe kugaruka muri ADPR narebye nsanga icyambere kubera impamvu eshatu impamvu ya mbere nari maze guhuma burundu kigibune ntarahuma burundu nari maze guhuma burundu kuko 2001 irijisho ryo mumaso ryarapfuye 2078 gutyo n'iryo buryo rirapfa burundu imirimo y'ubuyobozi nabonaga nakishoboye noneho ngasanga ibintu by'amaraporo gutanga amaraporo y'ubuyobozi bw'itorero mpagara itorero mu rwego rw'igihugu nsanga ibyo bintu simbishoboye ntangira kubisengera rero ariko abo twakoranaga abo twaturimo dukorana muri iryo torero rya Jerusalem Temple ngasanga ntibazankundira ko mbasiga ndabisengera rero imyaka 5 yose nafashe imyaka 5 yo kubisengera hanyuma ni kugaruka muri ADPR ni iyi mpamvu yabinteye nuko njya kuva muri ADPR nta wanyirukanye nabwo narandise ndasezera hanyuma kugaruka rero muri ADPR naravuze ngo ubwo ntagishoboye imirimo y'ubuyobozi njye kwikorera ivuga butumwa ryonyine muri ADPR nimba ndi muri ADPR rero kuko urabona iyo utari muri ADPR ntago wemererwa kwivuga mu butumwa nimba ndi muri ADPR nzaba nemerewe kuvuga ubutumwa muri ADPR hose noneho mbe nemerewe no kuvuga ubutumwa no mu yandi matorero ubwo nuko kuba ku Rwanda rwose nzabonemere kuruvuga mu butumwa muri make kubera uwo murimo uyuvuga butumwa nkunda kandi numva ari wonshoboye wonyine indi mirimo y'ubuyobozi ikaba yarananiye urumva umuntu utabona kujya mu maraporo kujya mu manama ya leta kujya mu bindi bintu byinshi nasanze ntabishoboye niko rero guhamagara abo twakoranaga abapastoro banje nayo buraga ndabibabwira batinda kubyumva nkomeza kubisengera bagezeho barabyumva barambohora ndabasengera nabo baransengera ngaruka muri ADPR rero ku itariki 14 z'ukwa 10 2018 nibwo nagarutse muri ADPR urumva umaze umwaka n'amezi hafi atatu ngaruka muri ADPR rero nisubirira mu murimo narindimo n'ubundi wivuga butumwa gusa kuko nabwo icyo gihe ntago nari ndi muri administration ntangira ivuga banyakiriye baranyakiriye ntangira ivuga butumwa nongera nsubiraho nanyuze nahereye ikiyanzi ku mupaka w'u Rwanda na Tanzania nifuza kuzasoreza Rusizi nkongera ngatangirira ku Kanyaru nkasoreza igatura na Kagitumba narangiza u Rwanda impande itaravuga nkaba nakomereza n'ahandi rero ikintu cyantangaje uwitwa Bahati Paul yigeze atwigisha kera aratubwira ngo uyu muntu akorera mu muhamagaro utaruwe ngo ni nk'uko wafata imyenda ukayibika muri firigo imyenda n'inkweto ukabibika muri frigo ugafata inyama nibyo kurya ukabishyira muri garderobe nangira ni muhamagaro utari uwanjye aho nsubira mu muhamagaro ngere wivuga butumwa nazungurutse Kirehe yose akarere kose ka Kirehe navuye wakijijwe nibura abantu bashya nibura 3000 mu mezi abiri atatu mu mezi nk'abiri cyangwa atatu nazungurutse Kirehe hakizi ndwara abantu bataye imbago baragenda abatumva barumva abarwaye za kanseri barakira nibura nk'5000 bagiye bakira indwara abashumba bakirehe babiguhamiriza ubu rero muri uyu mwaka umwe gusa urengaho igihe gito maze kuzunguruka mu ntara zose z'u Rwanda maze kuzunguruka mu paruwasi 45 ni ibintu byiza cyane noneho Kayitare umuntu uri kureba iki kiganiro aravuga ngo imbaraga mukoresha imirimo Imana zibashoboza gukoreshwa n'Imana imirimo n'ibitangaza bikomeye gutyo rimwe na rimwe harijya abantu babona umuntu ukoreshwa n'Imana gutyo bakavuga byitira Satani afite handa kuri imbaraga gutya na gutya bakabivuga kwinshi ariko wenda wowe inkomoko y'imbaraga zawe yego kuva je ntangiye kuvuga ubutumwa nagize ishyaka ryinshi cyane numvaga hari hagezweho ku isi abavuga ubutumwa mpuzamahanga hari uwitwa Terry Hosbone w'Umunyamerika Imana yaramukoreshaga bikomeye cyane
ubu nawe yarashaje noneho akaba uwitwa Moses Moses Korora w'umutanzania witwara nabonanye mbona nkubone akaba uwitwa Maurice Ruro n'umunyamerika nuko ufite inkomoko muri Israel nabo imana yarabakoreshaga ku buryo buteye ubwoba noneho akaza kubaho undi mu pasteur witwa Renard Bonke we yaje nino mu Rwanda hanyuma abo bose rero mbere Bonke tutarabonana hari umupasteur witwa Nyonishyamba wabaga ikayonza yari yarabaye mu biterane bya Bahusboni yari mu Methodist twaganiraga akunda kutubwiriza inkuru noneho muri 1984 maze umwaka umwe n'igice nyijijwe umunyakwigendera Kazimiri musa pasteur kwa Kazimiri nyirimbiri makazimiri kuruza wabizi yeje yaje murambi ya muhazi muri 1984 arabwiriza Kazimiri asengera umuntu ufite inyonje vaho uwo munsi abantu bose turumirwa nibwo natangira rero gusenga mbaza imana mana nange byashoboka ko nange wankoresha gutyo hanyuma umwigisha umwe aza kunyobya ntabwo ndi umuvuga izina yari umukongomani arekana namukundaga yigishaga neza cyane aza kutubwira ngo ndimo muganiriza arambwira ngo uburyo birya bigira banyirabyo ngo hari abantu imana yabiteguriye hanyuma mbyumva n'inyo muri 1992 ndangije amasengesho maremare hari umuhungu wari inshuti yanjye yigaga muri kaminuza ibutari twa Gasindari buye yarapfuye muri genocide hanyuma anzanira agatabo kayongico ijambo ry'ibanze ry'agatabo kayongico kitwa isengesho urufunguzo rw'ububyutse ryaravuga ngo nta mwana imana ikunda kurusha uwundi ngo abayishakana umwete bose bazayibona aravuga ngo ni ngomba gutanga ikiguzi no kuba imbere y'imana amasaha menshi nibwo natangiraga amasengesho rero nta kandi biva rero hari abaririmbyi umuririmbyi yavuze ngo biva mu gusenga nkuko nababwiye nyine ibyo bihe byose nagiye nsenga kandi n'ubu ndacyasenga nagiye mfata iminsi myinshi ngafata amasaha menshi njye mfata amasaha menshi cyane yo kuba imbere y'Imana nigeze nsengera madamu wanjye yapfuye Imana iramuzura nasenze amasaha atandatu kuba imbere y'Imana amasaha menshi kuba imbere y'Imana amasaha menshi ni ikintu gikomeye cyane ingorane muri iyi minsi y'imperuka abantu bamwe barabipa imana barayibipa bakagira ngo basenze kandi Yesu yavuze ko nibura umutangizi umuntu nibura ugitangira gusenga umunyantege nke mu gusenga nibura kwe kumara isaha ahubwo ese pastor buriya nta gihe mujya muhura wenda n'abantu bakababaza ati kubera iki mufite impano yo gukoreshwa n'Imana ibitangaza bikomeye gusengera abarwayi indwara zikomeye abatabona bakabona batumva bakumva batavuga bakavuga kuki wowe utisengera ngo ubone nta bantu wenda bajya yo challenge nayo mujya muhura buriya ntago bakunda kubimbaza imbona nkubone ariko bakunda kubi ariko babivuga numva mberutse kugira ubona Imana ikora ibitangaza bikomeye cyane ninjiye mu modoka abantu hanze baravuga ngo yewe data we ngo reba ukuntu ngo baramurandase ngo kuki batabona kuki atisengera ngo akire mfite na murumuna wanjye utabona Pastor Gatera uherutse gutanga ubuhamya hano ni murumuna wanjye tuvinda imwe ankurikira bwa kabiri mwese mwavuka icyo kibazo twese n'urwayi bitagwa rukome bubarera igitere butangira ari buto bikagenda bikuru hanyuma rero icyo kibazo abantu barakibaza ariko abakimbaza imbona nkubone ni bake nanjye cyanyerereje gukorera imana ahubwo maze kumva mfite impano yo gusengera abarwayi naravuga ngo nimva ngo abarwayi nibaze mu masengere bakambaza ngo wowe kutabona ndabasubiza ngo iki ngeze aho mera nk'umuntu yararutswe ndabasengera nabanje kubona abantu bakira ibibyimba abantu bagakira bakarambuka amaboko abafite ubumuga bw'ingingo bakambaka bari bataratangira guhaguruka rero ntabwo ari jyewe mukiza ntabwo ari jye ukiza ndibuka icyo gihe turi mu rwikubo imana yakoze ibitangaza abantu benshi bakize indwara umupasiteri twa Rwibasira yaricaye iruhande rwanjye ntaratangira gusengera mbaje ngo pasiteri Kayitare ni karambe nkurumva ntabwo bufite ndamaze ni pasiteri ntibwiki arambwira ngo uzi abarwayi buzuye muri urusengero n'abafite ubumuga babuzuye ndamwe n'urusi ninjye wabaremaje cyangwa ninjye wabarwaje ndamwe ninjye w'umurimo wanjye ni wo kuvuga ubutumwa no gusenga wo gukiza no wa Yesu Yesu arabikora uko ashaka wenda umuntu ashobora kwibaza ati iyo usenze imana ukayibaza wowe uyibaza
ujibazaho uvuga ati mana kuki wampaye impano yo gusengera abarwayi indwara zikomeye bagakira ariko nyamara nje ukabarakiza uburwayi bukomeye niki washakaga kwigisha abantu cyangwa iherezo ryabyo niriye umuntu yakibaza we yego yego ntabwo natangiye kubisengera ariko ntangiye gusengera abarwayi ahubwo numva mfite umuhamagaro nabanje kujya mbwira imana ngo banzu nkize mbone gusengera abandi ntabwo nzigizakiriza ariko bansomeye igitabo cyari kwarende kitwa ubuzima bufite intego aravuga ngo ibyo tunyuramo byose mu buzima umugambi w'Imana ubu byihisha inyuma amaze kubivuga nsanga amashaka nari mfite nkiri umwana kuko mfite imyaka 7 nategaga amatwi nkumva amaradiyo amashaka nari mfite iyo ntaza guma simba nyiriho simba narakoreye Imana nari kujya mu bindi nari kumunya politike nari kujya mu bindi bintu iyo ntaza guhuma ntabwo nari gukorera Imana kuburyo jewe ntabwo Imana yambwiye ko iyo mpamvu ariko niko nkeka bakunze bibo kamana kuko maze gusengera abantu batabona barenga ijana bahumutse ingumba zirenga igihumbi kuri bombereje wambwiraga rero eh Burundi hazi wahaje niga yo muri kaminuza yego yego mugagara Imana yankoresheje kuri bombereje hari umunsi umwe nagiyeyo mara y'icyumweru hakizwa abantu igihumbi ndabizi cyane baraza bangurira imodoka nshyashya ndabizi byose muri bombereje hakiza abantu benshi ndibuka hari gihe bigeze twatumyeho abantu bafite ibibazo abatabyara haza abantu benshi cyane nsubiye barambwira ngo abantu barenga mu bo twasengeye abarenga ijana basamye ndabarabyara uzi ko maze gusengera abantu barenga niburiye nk'ibihumbi bibiri batabyaraga babyaye ni byiza cyane pastor reka rero tukureke wenda tu niba navuga ngo nuko busubika ubufite ubuhamya bwinshi butandukanye ariko reka tugarukirize aha ngaha kubera ko urugendo ni rurerure muri mu mujyi wa Kigali kandi nyamara mutamugomba gutaha mu ntara y'Iburasirazuba reka rero tuvuge ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera igikomeze bakoresha ibyo butwari bakomereze mu mbaraga ariko hari umuntu washaka kubavugisha mwatangana nimero za telefone umuntu ashaka kubabonaho yaba bari mu Rwanda muri diaspora hirya no hino kugira ngo uwashaka kugira icyababaza cyangwa ashaka ko musenga na byose byose abe yabasha kubasengera ariko wende hari ikindi nakubaza mbere yuko nkurekura abantu bafite impano zitandukanye gukoreshwa n'Imana imirimo n'ibitangaza bikomeye no gusengera abantu bakunda gushinjwa cyane ibintu bijyanye ngo nuko babanza gutegeka ngamaturo ngabantu babanza babaha amafaranga mbere yuko babasengera ni babaha amafaranga yo kujyana ibyifuzo byabo mu butayu biki ibintu nk'ibyo ngibyo iwanyu aho ngaho kwa wowe wowe byaba byifasha gute ituro ubundi ni ngombwa abantu bagomba gutanga ituro amaturo Bibiliya ivuga amaturo ahantu henshi cyane Bibiliya ivuga amaturo ahantu henshi kuva kera kose abajyaga imbere y'abakozi b'Imana bajyanaga ituro ariko ntabwo ari itegeko kuko tubitegeka abantu urumva ntabwo ari itegeko kuko tubitegeka abantu umuntu yumva ashaka gutanga ituro yabitanga kuko insengero zose bigeze zigizwe n'amaturo iyi munsengero zose abantu batanga amaturo ntawe ujya imbere y'Imana ubusa niko Bibiliya ivuga reka rero uduhe nimero za telefone ubundi nurangiza uturagize Imana ubundi dusoze iki kiganiro twarimo tugirana na Kayida Pasteur Kayitare Jean Baptiste murakoze cyane namwe nshuti mukurikiye yoboka Mana TV nimero yange telefone ndayitanga kuko nubundi nigisha ku maradiyo atandukanye n'amateleviziyo ndazitanga rero nimero yange ni 07 78 43 79 07 78 43 79 hanyuma ubwo uri hanze wongeraho kode y'u Rwanda yego no kuri ndazo ziri no kuri WhatsApp Imana rero ibaho umugisha mwinshi cyane Mana yo mu ijuru ishobora byose ndagushimye kudukunda kandi twitaho ngushimiye aba bantu bose banteza amatwi n'aba banyakiriye kuyoboka Mana TV ubaho umugisha nsengeye abanteza amatwi n'abankurikiye ku isi yose kugira ngo bagirire neza kandi nziko mu biganiro no mu ijambo ryawe rizakurikira uzigaragaza kuko twagiye dusenga ugakiza abarwayi haba ari kuri radio mwami wagiye ukiza abarwayi ibitangaza bigakoreka abantu dufite ubuhamya bwinshi n'ubuhamya nuko rero wigaragaze wiyerekane kandi ubuhamya bugira icyo bukora ku mitima y'abandi batarimo kugukorera bafite ubuzima bafite imibereho ariko batagukorera umwami kugira ngo bamenye ko nabo bagomba gutanga igihe cyabo mu kugukorera
kugukorera ko nta rwitwazo dufite imbere yawe urakoze uwiteka mbisaje nize kunyumva mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.